Amahoro y'Imana kuri wese mo kujya ukurikira inkuru za Shadutu 50 TV. Reka nizere ko mumeze neza cyane mwese mugenda mukurikira inkuru n'ibiganiro tugenda tubagezaho umunsi ku munsi. Reka nizere ko Uwiteka mwe muri amahoro cyangwa se mu gihumeka umwuka w'abazima. Reka nizere ko Imana ikomeje kubaha amagara mazima ndetse n'imigisha myinshi, kandi reka nizere ko Uwiteka akomeje kubarinda kuburiho nicyo gishoro. Impamvu mvuze ibi ngibi nuko kuri ubu ngubu ngiye kukugezaho inkuru y'incamugongo, inkuru ibabaje cyane kuri uyu musore mwiza cyane yitwa Alexi. Ni inkuru ikomeje gusakara ku binyamakuru cyangwa se ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, aho uyu musore ukiri mutoya cyane wari ufite imyaka muri 30 n'ibiri 30 yagize gutya akaza kuba yakwitaba Imana. Ngiye kukubwira ese ni ikihe kintu cyamwishe kuri ubu ngubu, yabaga hehe, yari atuye hehe, yakoraga iki, dore ko ari inkuru kuri ubu ngubu iri kugenda ishengura abantu benshi cyane cyane bazi uyu musore witwa Alexi. Yize muri ecole cyangwa se kuri ecole secondaire do Cyabingo, murabyibuka cyane, hari mu karere ka Gakenke cyangwa se muriho murareba hari mu karere ka Gakenke muri promotion ya 2017, bibiri na cumi n'umunani, bibiri na cumi gutyo niho uyu musore yize. Abantu benshi bazi Cyabingo cyangwa se biganye n'uyu musore, ngira ngo muramuzi cyane ukuntu yitondaga cyane, yari umwana mwiza cyane. Hanyuma biri ko nkubwira ese ni ikihe kintu cyamwishe, ese kuri ubu ngubu yakoraga iki, ese kuri ubu ngubu what's going on kuri uyu musore, ese byagenze bite ko ari umusore witondaga cyane, byagenze bite? Reka mbanze nkurarikire, ubanze urebe munsi y'iyo video, urebe ayo magambo yanditswe n'umutuku ngo subscribe, hanyuma uyakande, hanyuma ukande n'iyo nzogera iri ku ruhande, kugira ngo nitujye dushyiraho inkuru wowe ujye uba mu ba mbere bagenda bazikurikira umunsi ku munsi, ndetse winjire mu muryango mugari w'abantu bagenda bakurikira inkuru zacu gatanu kuri gatanu. Murabizi neza cyane, njyewe nitwa Shadow, iyi ni Shadow 250 TV. Hanyuma nongere nkwibutse, this is the number one, number uno, number in online TV, Dalele Posse, journalism solid, etikoko. Nado shobora gusanga inkuru zigiye zigezweho usibye ahangaha kuri Shadutu 50 TV. Hanyuma reka ngwe ikaze muri iyi nkuru navuga ko ibabaje cyane. Inkuru navuga ko ari inkuru y'incamugongo, inkuru y'akababaro y'abantu bazi uyu musore, Alexi. Cyane cyane ko yari n'umupolisi, yari umupolisi. Ngiye kukubwira ngo ese byagenze bite muri iki gitondo cyo kwa 21 z'ukwezi kwa 11. Nibwo iyi nkuru y'incamugongo yabyutse isakara cyane cyane kuri social media zigiye zitandukanye, WhatsApp, Facebook. Benshi bakagenda bagaragaza agahinda gakomeye cyane ko kubura uyu musore wari ukiri mutoya cyane. Ntabwo yari yagashatse, yari ingaragu. Yari ingaragu, yari afite imyaka muri 30 n'ibiri gutyo. Hanyuma abantu benshi baza kubabara cyane. Hashize igihe gitoya cyane uyu musore apostinze amafoto ari mu bitaro yambaye bomboni cyangwa se bya byuma bimwongerera umwuka. Ndabyibuka cyane igihe yapostingaga ibintu ku mbuga nkoranyambaga ziwe zigiye zitandukanye, cyane cyane kuri Facebook. Yatangaje ko ngo byibura ameze neza cyane. Igihe yatangazaga icyo gihe ntabwo yari yambaye izi bomboni, nyuma yaho nyine bakimara kuzimukuramo yagize gutya ajya kuri WhatsApp yiwe aratangaza, aravuga ati: Imana ishimwe ko ibintu biri kugenda neza cyangwa se ndi kugenda noroherwa. Benshi baravuga bati bashima Imana bati wa musore twari aho ngaho ubwo ngubwo ndimo ndakubwira, benshi bamuzi cyangwa se bari batunze nimero yiwe kuri WhatsApp, ayo mafoto barayabonye agenda postinga ari mu bitaro, ndetse no gupostinga avuga ko
ameze neza cyane, wafataga telefone agapostinga. Hanyuma icyo gihe yanditse amagambo akomeye cyane ati ndumva bitangiye kuza. Hanyuma benshi batangira kuvuga bati ni byiza cyane, ubwo uyu musore yatangiye gutsimbuka, benshi bakagenda bashima Imana bakavuga bati rwose Imana ishimwe ubwo watangiye kugarura ubuyanja cyangwa se watangiye kugarura akabaraga. Umusore wakundaga gusenga cyane, umusore witondaga cyane, sinzi niba uriho unarabireba kuri iyo foto, ubona ko ari umusore witondaga cyane byonyine, nunareba ifoto irabyibwira cyane. Umusore wasengeraga mu itorero ry'abadivantiste w'umunsi wa karindwi, umusore witangiraga itorero ahantu yasengeraga. Hanyuma uyu musore agiye postinga, narindimo ndanakubwira kuri uko gupostinga ayo mafoto, ibihe bigiye bitandukanye akagenda postinga, ariko rwose wumva ko uburwayi yari yararwaye bwari bwaramuzahaje. Kuko ndabyibuka cyane rwose igihe yagendaga postinga avuga ko amerewe neza, yambaye ibyo byuma bimwongerera umwuka, abantu benshi bakomeje kubigarukaho bavuga bati uyu musore twakundaga koko, ibi bintu biriho biramubaho, ni ibiki mwoka agira Imana mwe. Hanyuma muri uko kujya apostinga nyine ayo mafoto, abantu benshi bakagenda bagira amarangamutima bigiye bitandukanye. Hanyuma mu minsi yashize nibwo hari amakuru nyine yagiye asohoka, benshi baravuga bati uyu musore arembeye mu bitaro. Noneho inkuru itangira kuba yababaza abantu, benshi batangira gutekereza ukuntu yagiye apostinga ayo mafoto, benshi bamugeragaho bakabona ameze nabi, bakabona rwose nta kabaraga afite, bakabona nyine yacitse intege bigaragara. Hanyuma muri iki gitondo cyo kuri uyu wa 21 nibwo inkuru y'inshamugongo yatashe mu matwi y'abantu biganye nawe hariya kuri Ecole Secondaire de Cyabingo. Abantu bari basangiye akazi n'ubundi wa polisi muri rusange, kuko yari umupolisi nk'uko nabikubwiye muri rusange, ariko sinzi niba yarakibarizwa i Musanze, ariko naherutse akorera i Musanze kuri station yahariye mu karere ka Musanze. By the way, nigeze no guhura nawe kuko ni umusore narinzi. Hanyuma ngayo nguko nyine iyi nkuru iza kuza kuba yataha mu matwi y'umuryango w'uyu musore Alexi, y'abantu biganye nawe, y'abantu bagize gute, ariko wumve ko ari umusore nyine wahitanwe n'uburwayi, wumva ko nkuko nabikubwiye, wumva ko ari indwara yamuzengereje cyane, cyangwa se ari indwara yagize gutya iza kuza kuba yamwibasira bikomeye cyane, aza kwambikwa amabomboni bira byuma bimwongerera umwuka. Urumva ko yapfuye navuga ko ababaye cyane mu burwayi bwari bumaze igihe aho yaguye mu bitaro. Ibyo bitaro ntabwo twabashije kubimenya, turacyabashakishiriza amakuru, gusa nuko uyu musore Alexi yahitanwe n'uburwayi, kandi ari urupfu ruri kugenda rubabaza abantu benshi bagiye batandukanye bamuzi cyane, ndetse abantu biganye nawe bakoranaga nawe. Urumva ko ari ibintu bibabaje cyane. Ndakeka ko niba uriho uratwumva warize kuri ESI Cyabingo cyangwa se Ecole Secondaire de Cyabingo muri za 2018 2009 ngira ngo urabyibuka cyane ukuntu yari umusore ukunda Imana, ukunda gusenga, ukunda abantu. Hari na benshi twaganiriye bambwira urupfu rw'uyu musore, bambwira bati iyi nkuru wayimenye nayimenye neza cyane, ndetse mbabaye cyane, bavuga bati murabyibuka cyane ukuntu uyu musore abana b'umuwa mbere yigeze kuba yabahisha igihe babanyuzuraga. Murabyibuka cyane za 2010 bintu byo kunyuzura byari bikomeye cyane, ugasanga ariho ararwanirira ababane igihe ibi bihe byari bikaze byo kuba banyuzurwa abana b'umuwa mbere, bakagenda bagaragaza ukuntu yagiye abitaho, ukuntu yagiye abagirira akamaro bitewe n'ukuntu yagendaga bagira inama, ukuntu yagendaga bahisha muri ibyo bihe byo kunyuzura. Urumva ko ari urupfu rwababaje abantu benshi bagiye batandukanye, abantu benshi bari bazi uyu musore wakundaga gusenga, witonda cyane. Umusore ntabwo navuga ibigwi byinshi by'uyu musore, gusa ni umusore wumve ko ari umusore wagiraga gutya nyine, akaba yagira urukundo
ndetse ari umusore rwose gwitondaga cyane. Hanyuma ndabashimiye niyo nkuru iri kugenda icicikana mu binyamakuru cyangwa se no ku mbuga zigiye zitandukanye, aho benshi bakomeje kugaragaza akababaro ko kabuze uyu musore witwa Alex wari umupolisi ndetse wari urembeye mu bitaro wagize gutya akaza kuba yakwitaba Imana. Ariko kenshi abantu bakaba babaye cyane kuba noneho uyu musore yitabye Imana. Uyu musore yitabye Imana nta n'umwana yari afite, nta mugore yari afite. Benshi ugasanga nyine bagize akabaro cyane, benshi bakavuga bati umuryango we wihangane, inshuti ze zihangane. Rwose ibi bintu bibaye cyangwa se uru rupfu rubabaje abantu benshi bakige batandukanye. Ndabakunda cyane, nitwa Shadu, twavuga tuti a big team of Shadu 250 TV. Twifurize iruhuko ridashira ndetse no gukomera ku muryango wa Alex ndetse n'inshuti ziwe muri rusange, abantu biganye rwose bagire ukwihangana ndetse n'ukuri. Imana izamutuze aheza, Imana imuhe iruhuko ridashira. Ndabakunda cyane, Uwiteka akomeze abarindi kandi abahe amagara mazima. Ciao ciao.